Muraho neza, ni Umuhoza Keti. Mumaze kumenyera ko mbagezaho ibiganiro byinshi kandi byiza ku nkuru z'urukundo, ariko cyane cyane ku bubatsi ingo. Uyu munsi rero tugiye kureba kurongora ushonje, cyane cyane ku bagabo. Nk'umugabo ujya kurongora umugore ashonje, atariye, si byiza. Kurongora ushonje rero bituma utabasha kuryohereza umugore wawe, kubera ko umubiri wawe uba nta mbaraga ufite zo gukora icyo gikorwa. Murabizi ko gukora imibonano mpuzabitsina nabyo rega burya bisaba imbaraga. Urumva ko ugiye kurongora ushonje, ntabwo ndakeka ko nk'umugabo ugiye kunyaza, ntabwo ushobora kunyaza umugore ngo aryoherwe nk'uko wari kubikora udashonje, uhaze, ufite imbaraga. Iyo uri kubikora rero bituma ucika intege, kubera ko umubiri wawe nta mbaraga ufite. Ikindi, kubasha guhindura position ku mugore. Guhindura position ku mugore biba ari byiza mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina, ariko ku mugabo uri gukora imibonano mpuzabitsina ashonje, guhindura position biramugora, kuko umubiri we nta ntege uba ufite, uba wabaye umunebwe, wanebwe, nta ngufu uba ufite. Aba ashaka gukora position zitamugora, zitamusaba gukoresha imbaraga nyinshi, kubera ko aba ashonje, ntabwo aba yafashe ibimwongerera imbaraga kugira ngo abashe gukora icyo gikorwa. Murumva ko rero, mwa bagabo mwe mukora igikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina mushonje, ntabwo ubasha kuryohereza umugore wawe. Ibyo byatuma nabyo aguca inyuma, agashaka umushimisha, ubasha kumuryohereza, kubera ko wowe ntabwo umugore ntabwo aba azi ngo urashonje, cyangwa aba yumva ko nta bushake ubifitemo, aba yumva ko nta sentiment mufitiye, aba yumva ko utamushaka. Ariko iyo wakoze imibonano mpuzabitsina ufite ingufu, ufite imbaraga, uraryoherwa kandi ukaryohereza n'umugore wawe. Wa mugabo rero, kugira ngo ukore imibonano mpuzabitsina ushonje, wenda ntabwo ibyo kurya byabonetse bisanzwe, ariko byibura ushobora kurya imbuto, ukanywa n'amazi menshi, kuko zongera imbaraga mu mubiri. Utabashije kubona izo mbuto rero, wakoresha uburyo bwo kuba wafata amata y'inshyushyu, ukavangamo ubuki, maze ukanywa, kuko byongera imbaraga umubiri kandi bigafasha gutuma igitsina kigira umurego. Hari uburyo bwinshi rero wakoresha kugira ngo wirinde gukora imibonano mpuzabitsina ushonje, mu gihe utabonye ibinyampeke, kuko turabizi ko ibinyampeke burya nabyo ari byiza mu gutuma umubiri ugira imbaraga zo gukora imibonano mpuzabitsina. Twarebaga rero gukora imibonano mpuzabitsina ushonje, uburyo harimo byinshi byangiza umugore wawe, ntaryoherwa, nawe kandi ubwawe ntabwo uryoherwa. Bizazana intandaro y'amakimbirane mu rugo, kuko utabasha gushimisha umugore wawe mu buriri, bivemo gutongana, kutumvikana no gucana inyuma. Nakugira inama, wa mugabo we uri kundeba, kujya ukora imibonano mpuzabitsina hari icyo wabashije gufata mbere yo gukora iyo mibonano mpuzabitsina. Si umugabo gusa, n'umugore. Umugore nawe iyo ashonje ntabwo abasha kumuvinga, ntabasha gufasha umugabo we muri cya gikorwa. Kandi burya n'abagabo baba bakeneye ko abagore babo babafasha mu gikorwa. Ubwo rero urumva, wa mugore we, iyo utereranye umugabo wawe, ntumufashe mu gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina, kuko mwembi mugomba kubigiramo uruhare, nawe bizatuma umugabo wawe abona ko utamwishimiye kandi utamukeneye. Bizavamo intandaro yo kuba byaguca inyuma. Muramutse rero mudukeneye ku bindi bisobanuro, cyane cyane nk'abagabo babura ubushake, abagabo bafite igitsina gitoya, abagabo bikinishije, mwaduhamagara kuri izi nimero mureba hasi, kuko tubafitiye abadogiteri b'inzobere babyigiye, babafasha maze mukongera kubasha kubaka. ingo zanyu neza mu gihe muri mu buriri. Murakoze, yari Umuhoza Keti. Imana ikomeze ibane namwe.